Impungenge z'uko hari ikintu ashaka kunkorera kibi muri iyo business. Simba nshaka no kureba ngo amafoto yawe, simba nshaka kugira aho dukubitanira. Nta. Ko yaba ari inshuti yose. Oya. Asubundi yayo uba wumva washaka umugabo umeze ute? Saneza TV show. Tell your brothers, your sisters, boyfriend and girlfriend, fathers and mothers, family and friends. Join our family, Saneza TV show. Hari umuntu wavuze ngo burya koko ngo Imana koko irakora. Irakora nyine bwa bimenye se. Umuntu yizeraga Satani ariko. Imana irakora. Ubu ku myaka afite nibwo akibimenye. Ubu ngo yavuze ubusa. Nukuri. Ayi wazanaga nawe ejo bundi niwibonera umushinga ugahita udutamo bazavuga ngo burya Imana irakora ngo dore undi mukobwa utarasenze Imana ngo utarasenze Bayali. Njyewe umugabo nzamubona of course kandi tuzabana ubuziraherezo inshallah. Ikindi cya kabiri sinzaze kubona umuntu ubu ngubu ntegereje umugabo wanjye ngo nicyo ntigweje. Njyewe mujye mumenya ko turi abakomediyene, turi aba social media influencer, tuba tuza gusetsa abantu kubashimisha. Ninza hano nkigira marayika, ni iki kiye kiganiro cyanjye kizarebwa se? Nintababwira cyangwa mbaganirize cyangwa muzanyibukire ku kintu runaka. Ndashimira n'Imana by the way. Abantu abafana, abantu bari banzi bariyongereye. Mubari wariyongereye cyane. Na wa mama w'iyo utarunzi. Ashaka kuganira n'abantu kuri ibyo bintu by'amagwesha ngo ati si mwabikwiye ni umukobwa twahisha mu nyereka agatamenya byariyongeye ndashima Imana kabisa byo kugiza umustari muri make undi mustari uravuze ngo byaragutwike shabira kabije niyo video nakoze yaranangije kuruta andi ma video yose rero umugabo wanjye ntazajya kubona nkabona ariko nako nta ariko ubundi bagini n'inzika y'abantu rero ngo doninga ibyo nigweje ariko rizaba ari iryanjye nta kubleminga ngo irwo nigwesha nyine ubwo niryo nzaba nahisemo kandi zaba ari igwesha ryanjye muzabibona shumza ko tubwiye kudakunda amakwesha ubwo nuhitamo igwesha urumva tuzaba duteye gutya oya njye uzaba ufite city you oya city you se city you ntabwo yashaka city you murahura igihugu cyose namu city you murahura mu buzima bwawe twari tunaziranye arigana mbere yabo nari nziranye nabo benshi hari nabo twunungutse kandi hari n'abandi baje cyane ntabwo barbora kuza ntekereza ku mushere asigaye afite muri ino minsi ko yaba ari city yose asundi yayo uba wumva washaka umugabo umeze ute umugabo Imana izaba yanyoherereje niwe nzashaka uwo ari we wese oyatubwira kuri qualities wagenderaho njyewe ntabwo ngira nta kintu urumva njyewe of course vuba ubwo baje hano ari naho ngaho w'umusazi uraho uri mu muhanda utayitaye kure oya njyewe nda physical appearance physical appearance umeze ute ubwiza basiko uvuge ubwiza bwo mu maso se nyine umeze kuri inzobe igikara yaba inzobe yaba igikara ntari muremure of course ntabwo nanjye nakifuza umuntu nyine nsumba ntabwo namwifuza nyine nsumba pana muremure ariko nsumba kuburyo zajya fata nko ku rutugu nkaba ndi hano munsi uravuze ngo mugufi ntiwamwemera nubwo yaza ameze neza afite oya namwemera ariko nyine nanjye nkubwiye ibyo nkunda nshobora kumwemera bitewe sibyo oya bivuge wica amarenga wica amarenga bivuge neza ameze neza ahagaze neza kuri finance kuri finance wapi ntabwo njya mbigenderaho Aisha washaka umuhungu w'umukene yego namushaka yego javre byavure uzi umuhungu w'umukene se agira viziyo abo ngubo bakene bagira mu mutwe izo viziyo agashobora kuzimana ni imyaka ijana ariko izo viziyo ubundi rikamubwira umugabo w'umukene njye ntabwo ngiye nkora reka ubukene buvuga nawe ntabwo yaba adafite n'ijana ntabwo umugabo w'umukene nawe yaba adafite n'ijana mujya birashoboka navuze umukene shere ntabwo navuze umuntu wishoboye adafite ubundi bumuga se si habaho umukene umukire oya habaho umukene uwishoboye n'umukire
yende kuvuga umukene umukene rero nta bumuga bundabana nabwo yazagera ku mafaranga inshallah ntago namwihanganira ntago nakangira umuntu ngo numukene wapi sinaje sina nyenge gukundana n'umuhungu sinjya ndeba finance oya nigenderwa rukundo nikurikiriye gusa ibindi ntibabindeba cyambi cyo genda ndukunda iki sinzabura amafaranga yo kwisukisha sinzabura amafaranga yo kuresha inzara nta kintu nzamukeneraho na kimwe mu rukundo kundi iki nge nikundira ko umuntu anyihera keya kanyibwira sheri wiriwe gute wariye ijoro ryiza biba bimpagije ibindi byose birakureba nushaka uburi hehe na hehe igihe waguye mu rukundo bwa mbere umutipe yari yagusohokanye cyangwa kubwira utugambo twizura ryoherwa wapi urukundo rwa mbere rega twarugize secondaire tukira abana amuri scolaire tumaze gukura rero ni nk'ibisanzwe n'ubundi ni uko umuntu agutere tukamwemera tu nta bindi nta bya date n'ibiki ngiye rukundo nari mfite kera niga muri secondaire rwo ngifite uno munsi ntago rujye rugabanywa ntago urahinduka ntago ndahinduka ikintu cyahindutse cyo nuko uko ngukunze ariko nkwanga ikintu cyahindutse ko ngukunze ni nako nkwanga ndakunda cyane kananga cyane ariko iyo nkwanze ariko ubwo mba nakwanze mu buryo bw'uko wa nta kintu na kimwe wari wa wanyerekaga kutanyitayeho pana gutandukana mu mahoro wenda ngo bigende neza cyangwa waranyitagaho ngenda ngiye ku buryo nawe nsanze bari kukuvuga ndigendera nta comment ntera simba nshaka no kureba ngo aho ngo amafoto yawe simba nshaka kugira aho dukubitanira nta Aisha Bibiliya iravuga ngo mukunde abanzi banyu dukunde abanzi bacu gute se cyewe undi muntu unyaga mukundira iki kandi Bibiliya ijambo ry'Imana ariko rivuga n'iryo jambo ntabwo nzaryubaha rero ntabwo ari itegeko kuryubaha ngewe muntu unyanga ntabwo namukunda ahubwo mugendera kure sinamukunda sinanamwanga kuko ntabwo namwanga nk'uko anyanga none se gute njye nta rwanga mufite hari umuntu uvuze ngo ijuru zaryumvira kuri ku mukuri sitati oya it's okay ariko uyu unyanga ugendera kure kugira ngo atazagira ikibazo nzahura nacyo kuko ndabizi kunyanga ubu ntabwo umuntu kwanga mwakorana business unyanga kurese ugunde yaba yampaye business gute kandi anyanga ntabwo bishoboka never gira ikintu ubwira abantu bakwikundira abantu bankunda nanjye ndabakunda abantu bankunda nibo ba inspiration zanjye nibo bampaye nyine inspiration bampa imbaraga zo gukora nkavuga ubundi nkora mvuga nti hari abantu ariko buriya bari buze kuvuga ati yeye Aisha wacu nkakora cyane umuntu kwanga ntabwo yaguha business riri ntabwo bishoboka nawe nta nubwo wayemera njye ntabwo nayemera kuko naba mfitemo impungenge z'uko hari ikintu ashaka kunkorera kibi muri iyo business wenda kumbeshyera ngo narariganyije imitungo kumbeshyera wenda ngo ibintu nk'ibyo nyine ntabwo nabyemera pe ndishuwa ko nyanga byanyabyo never ukurijigije igihe umaze ku isi ngira ikintu wize utari ufite mbere y'uko ukura cyangwa mbere yo guhura n'abantu benshi abantu bakakumenya ari abantu benshi mbere y'uko umusta uyu munsi ikintu wize uvuga uti iki kintu kabisa ntabwo nari nkizi ko gishoboka ni ukwiyubaha na discipline kwiba sundi na discipline undi siba rimwe ra ni kimwe sha discipline kabisa kwiba discipline no kwiba ntago ari kimwe uzi impamvu discipline ikinyabupfura ni ikinyabupfura cyo kubaha abantu ntubasuzugure nyine ukaha discipline buri umwe wese ugaca bugufi aho bikenewe kwiyubaha rero ni uko utiyandarika ko kamera ziba zindiho ahantu hose ntabwo ari kamera ngo abantu bagenda bankurikije kamera n'amaso y'abantu niyo kamera bavuga ati Aisha hano twamubonye hariya yasinze twamubonye yagize gute si uko tudasinda ariko tubikora tuzi neza ko muri kutureba dushyiramo ko tutagomba kubikorera nyine mu maso yanyu apana kuzarwana n'umuntu cyangwa ngo mutongane ngo amatiku ngo mufitanye ngo urwango ndi rwo mu banyamakuru no cyangwa hari umuntu wagiriye nabi kwiyubaha nicyo cyane Aisha muri iyi mihanda hari umuntu uraguhemukira oya awe pe nta wose urahemukira
hamuntu muragiranamo ibibazo uvuga akubwiye ati riringe ngiye wambabaje Aisha oya byo nibisanzwe abakopine banje turashwana bose banje twashwana nkaramu tukana bakantuka eh cyo gushwana byo nibisanzwe ugatukana na boss wawe eh cyane hamugaye runori y'umurandakaje ntago leta ngo ni boss wanje ntamubwiza ukuri ntago muzago namutuka nkubahukiye ahubwo munda mumubwiza ukuri namuganire kare kuzabaza eh hano wapi kabisa okay hanyuma rero ni Saneza TV show tuba turi kumwe n'abantu benshi bagiye batandukanye mudukunda muduhoza ku mutima ni MC Diliose kuri kamera mwabonyeho Aisha mukobwa mwiza cyane aye abahungu bagukunda kandi benshi nge nagupostinze ariko nabonye abahungu bagukunda ari benshi pe na bakobwa bigeze banyandikira sincere speaking eh nese suzi ko abakobwa bakunwa ari umuntu wanyandikiye n'ubwo kakanya twicaye hano yanditse ngo se Aisha afite sheri byanze bikunze ari wanamaze kubivuga ese ayi wa umugore wa kabiri haya reka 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 nabo wa mbere wanduka zashaka wa kabiri nyuma yanjye sinshobora kugenda mbizi neza ko ndu wa kabiri ngo abantu barantutse ngo kura kuno navuze ngo wafata risk sobonye video yanjye eh ariko abantu baranutse barambira ngo riri nkuru umusazi gwiba y'umugore wa kabiri ngo nibwubayeho neza eh oya nago mbyifuza pe ntago mbyifuza ko kubaho neza kwa umugabo yagukunza afite undi yankunze kuti senje na mukunda yankunze ariko nakundi bya cyenda ninge ngomba guhita mu burenganzira bwanjye reka bwo gukunda umuntu namubwira oya niyo menyanye n'umuntu hari nk'ukuntu tugira urumva barahari baba bafite abagore baza muri hosti zacu ugasanga aragukunze koko azanywe nta kinira ari wenda amugareka umuntu ufite umugore nta kintu njya mvugana nabo nubaho umugore wa nubwo namuzi kuko ibintu nakorera gucinya umugabo umugore wundi nanjye ejo bindi urugo ntarubaka nzarubona nanjye bazanyishyura nanjye bazabinkora rero ntago sinshobora hanyuma aye uyu hariho abagabo bamwe bavuga ati njye mfite umugabo umugore wanjye Bugande ndi mu Rwanda ndi genyine wenda we Aisha reka nkubakira urugo rwawe hano nanjye tubane ube umugore wanjye ariko nzanjya cyangwa akanabikorora rimwe na rimwe utanabiza umubona ari umusore ibyo nyine urumva ni kwa kundi umuntu nyine amaso y'urukundo atareba neza nyine ubwo urumva aho ngaho ntabwo ari kosa ryanjye nuko njyewe nakunze umuntu ntazi ko afite umugore sibyo wabigumamo se nyuma yo kubimenya nakora iki ariko twarasezeranye ese uko twasezerana afite umugore oya hari n'igihe akubwira ati twibanire wenda akakujijisha akakubwira ngo tuzakora ubukwe nyuma ngo naragukunze akakumvisha buryo ki ntago biri bukunde guhita dukora ubukwe naramubyariye nahagumanye rose bya ntakundi byagenda ntakundi wakihangana umudivorce rega nta mugore abafite nta mugore abafite wabana n'umugabo w'umudivorce ufite abana bangahe abana bangahe shangiye we rwose icyo na exporta ni ukugushakana n'umugabo w'umukene kugira ngo tuzafashanye ariko umugabo w'umudivorce byasaba ko aza n'abafite amafaranga kubera ko abo bana nibashaka batanu njye ndikundira abana baza bakabaho ntaribye njye nkunda abana ariko ufite amafaranga yo kubatunga sinzahangayikane nabo ngo abana bajye bavuga ngo hari ibintu mbima nyine ebana amafaranga ntaribye buri mwana afite nka konti ye n'urugero niko ushatse kuvuga oya ufite amafaranga ubatunga minerva imeze neza baturya neza n'abana bawe bambara neza buri kimwe cyose kimeze neza ikibazo ntagi okay katuna soza ikiganiro hari ibintu mba nimise ntekereza nibaza abantu hariho abantu bamwe na bamwe bavuga bati ngiye umuntu w'umudivorce ariko nta kintu burya twavugana oya njye namwemera ntaribi ese umuntu bibaho nyine ubwo wamwemera nyine reka dukomeze ikiganiro njye namwemera kubera yuko adashaje ariko cyane nanone afite nk'imyaka ingahe ntabwo nakundana n'umusaza afite imyaka nka 50 cyangwa 45 shaho ya njye ntabwo ndeba ku myaka y'umuntu njye ndeba igihagararo cy'umuntu nyine ukuntu ameze hari abapapa bameze nk'abajene sibyo
tapfa no kumenya ko ari umupapa urumva ni na urwo rwego ndi kuvugamo ariko pana baba papa narinzi cyane nawe ngavuga ni papa wanje ni papa wanje ntago nabikora ni Saneza TV show Saneza TV show Saneza TV show reka dusoze ikiganiro hanyuma tunabwira Aisha mu buzima bwawe utinye iki ni nyiki sha ni ibintu byinshi tunye ibintu byinshi eh babihari mu buzima reka ariko ikintu ntinya no kuzabona no kuzabona ntakoze ubukwe mariage mama wanjye yicaye hariya ari kumbona mu gatimba ntamubayishije ngo umuhe gift y'umubyeyi cyangwa akazagenda akava muri ubu buzima atabonye umwuzukuru nturutseho kintera ubwoba pe cyangwa kumusebya nyine muri rubanda tuma aseka nk'iyo bakuvuze nabi uri kuri social media zawe mama wawe ko byanze bikunze social media ntabwo yaba atazikoresha arampamagara akambwira ngo se ngo watutse abagabo kubera icyo watutse abagabo nyine nkajya nyine nkamusobanurira agahita ambwira ngo ngurure se ngo bambwiye ngo baragufunze si twabonaga bakunda kubivuga ngo bafunze Aisha kubera ngo yisaba abagabo ngo biriya bisitapu arandambwira mama wawe yaba ababeshya nta muntu wamfunga nta rugo n'abatutse eburetse akaguhamagara akakubwira ngo bagufunze kandi muri kuvugana nyine ngo baramfunze urumva abamamaga agira ngo yumve ko njyewe turi buvugane mbese ngo baragufunze ndavuga oya mama ntabwo bazamfunga ntacyo ntacyaha nakoze ngo ngaho ni sawa gatarekera mama wangana nka gute ni mukuru cyane ni mukuru wow hanyuma rero wakoze cyane Aisha uza kuri Saneza TV show uzanagaruke show sha nange mwakoze kurumira kuri Saneza TV kabisa ndabona Saneza nyine ni Saneza mpavu nange naje Saneza aba bantu mwese murabivuga yego ngumva naje ngo kuri Saneza ko nawe reka nkubwire ucyumva iryo jambo ngo nzifite ikiganiro kuri Saneza uzi kugira ngo nambare gutya nahamagaye inshuti yanjye inyambika mu mujyi nyine nguraho umwenda mbwa wande umwenda ndibujyane mu kiganiro hagahita mbwira se uratujyana umwenda utanawufuze ndamubwira oya ndahita ngenda gutyo ntareba atambwira ngo yego ngure tubirebe natekereje uburyo ngiye muri saro kujya mu mujyi gushaka umwenda kugira gute sinzi ukuntu nakuriye ndavuga ino kanzu nayirukaga kuyambara ba mawadi haciye igihe kinini nanayambaye numva iri kumwira narabyibushyemo ukuntu nayibutse ndavuga oke birakemutse ubu waje wambaye imyenda udasanzwe wambara wow sa neza uranasa neza nayambaye rimwe no kanzu mu buzima akora nabikubwiye ko usa neza urakoze shehe mvura sa neza wambaye neza uri cyiza ere ko abantu Aisha akwaye uba wumva uzakora ubukwe ubutipe wayo muvugana mugira kuba kugira ko uzakora ubukwe rya oya nta mutipe tuvugana kuri ibyo ngibyo nese umutipe oya ntabwo araboneka ubwo nawe ni rero sha ni best ubwo pe shiri wawe ni best shabanye ni best ntabwo ari umuntu kuri urwo rwego rw'ibyo bintu ahubwo tuzabana ntagarazanye akaduhamagara ku mugabo uza naboneka nzakubwira ofukoze uzabimenya nese ngwe pasi namba ariko nari bimeze neza ukajya kumva n'ejo bundi twatwikorera ubwo nari njyewe ntabwo njye ninda mu nzira njyewe nahereye ku myaka pasi wayemera ofukoze nayo ya nkunze nanjye nkamukunda cyane pe kandi byagenda neza ngiye kugutsamo nze nkutsamo tuzagaruka kabisa sambaye Aisha wakoze cyane Imana iguhe umugisha Saneza TV show munyaruke mukore subscribe mudufollowinge kuri social media zacu MC Liliose kuri TikTok ahantu hose Saneza kuri Instagram iriho hanyuma munadukunde cyane urumva ibyo kuzamutubwira amagambo mabi ntimukambwire nabisha mubona ntabyibushye nk'igitera mbabazi kuko umuntu umbwira ngo mbyibushye nk'ingumbugwa wabimva ameze ati ufite ibibazo pe umuntu ararushya ariko we hanyuma rero ndagira mbabwiye ko ari Saneza niyo mpamvu abantu bagikora hose basa neza twese tumeze neza hanyuma Saneza wakoze cyane kuza Aisha Imana iguhe umugisha turagukunda cyane uzagaruke ndabakunda nabishimiye cao cao bananyaruke bakore kuri subscribe sha subscribe kuri Aisha TV kuri Instagram yanjye nitwa Inkindi Ayirwanda
Yes. Sawa rero mugira amahoro, Imana irabakunda nanjye nuko. Ciao ciao.